bakunzi bacu bakunzi b'urubuga rwacu ukuri ganza ndetse n'urubuga kuri tsinda twongeye kubasuhuzaho muri hose abadukurikira muri mu Rwanda twongeye tubabwiye tuti mukomere cyane aho muri mu ntara zose zitandukanye mu burasirazuba mu burengerazuba amajyaruguru n'amajyepfo mwese twongeye kubasuhuza mwese mukomere cyane turi ku rugamba kandi tugomba kurutsinda byanze bikunze kandi niyo ntego ni nacyo cyerekezo cy'ibyo turi gukora uyu munsi rero ndumva turi bugende tuganira ku ngingo nyinshi zigenda zinyuranye ariko tutibagiwe gusuhuza abantu badukurikira bari hanze y'u Rwanda mwese mukomere cyane tubakomere cyane rwose tubabwiye tuti namwe turabazirikana nti muri hanze ku mugani wanyu muri kura ariko si kure y'umutima mwese rero turabakunda dukomeze dufatanye ibyo twiyemeje kugira ngo tubashe kubigeraho ndumva rero uyu munsi ikintu tugiye kuganiraho cyane tunanakorera ubusesenguzi twaje ku rugendo rw'uriya munyamerika uherutse mu Rwanda abanyekongo urabona ko ikintu bari uyu munsi bahagazeho noneho ubona bari kusansibiriza cyane cyangwa bari kuvuga ku ruhande rumwe Uburusiya bwamaze kubabwira bati niba mwiyemeje muvuze mutedora umwansi wanyu mugani n'uyu ngo turabatera inkunga noneho bari gusaba inkunga yihe yindi bari gusaba inkunga Amerika nabibonye cyane ngira ngo mwabibonye turi buze kubigarukaho ati banyamerika muvuye hano rero urabona ko niba Blinken nahavuye uyu munsi noneho batanye urabona ko icyo bari gutangira ati abanyamerika mwatubwiye ko mudushyigikiye kuri ibi byose mudushyigikiye guteza demokarasi imbere impindagurikire y'ikirere amahoro nibiki wacu niba mushaka ko amahoro turi kibaza ahantu kiri turubuza amahoro ati turubuza amahoro nguyu mudufashe duhangane nawe bari gusaba rero inkunga leta zunze ubumwe za Amerika kugira ngo bagire gute bahangane koko nubwo bahanganye nawe bahangane n'umuntu ubahangayikishije ati turwane noneho byeruye turebe imbwa n'umugabo niko abanyeko ngo ubu ngubu bahagaze kuri ibi bintu rero nibyo tugiye kugarukaho koko turebe iki cyemezo cy'abakongomani cyangwa cy'icyifuzo cy'abanyekongomani nibyo bari gusaba turebe koko amaherezo uko bizagenda mwarabibonye hano mu Rwanda hari abantu banyandikiye bambaza ati simwizera ko twabonye Twitter hano mu Rwanda twabonye Twitter z'uriya mugabo Blinken guturuka muri Afrique du Sud ukamanuka Congo ukazamuka Congo ukaza hano mu Rwanda ugatambika mu Rwanda uko mubibona koko mubona ko tubona zanditse mu buryo ni mu buryo turabona ko zanditse mu buryo umuntu yazibazaho tamwe yanditse ishimira urugendo yagize nuko yabonanye na president akavuga iki tageze iwanyu mwabonye uburyo yabyanditse tira bishatse gusobanura iki muri politique ibyo ngibyo tuzabifata umwanya tubisaganireho muze kujya ku rubuga ukuri ganza shekina muraza gusangaho igisubizo aho ngaho kuko hano tugiye ku ngingo imwe yerekeranye na biri yabira nabyo tuzabiha ubusobanuro hari n'ibindi bintu byinshi buriya mutagiye mumenya nibiri ku rubuga ukuri ganza shekina muze kujyaho mubiri muraza kubisangaho ni ukuri ganza shekina link turaza kuyishyira ngaho bataraye urubona ku rwo rubuga rushya ibiri waha ntabwo muzayamubibona sibyo hari n'impamvu twarushinze twarazibabwiye hari okay twikomereze rero kuri ibi ngibi byerekeranye n'uyu munanga n'abanyekongo murabizi neza ko mu bihe byashize abanyekongo barigaragambije mu buryo bugaragara cyane ndetse n'ubu ngubu kwigaragambya no kuvuga ngo u Rwanda dufitanye ibibazo n'ibiki abanyarubavu nibo babizi si n'abantu b'urubavu gusa burya inori imwe iyo ryagize ikibazo ku mubiri wose ugira ikibazo ndumva icyo ngicyo ari ikintu twese tusanzwe tuzi kandi dusobanukiwe ndumva mu Rwanda ari abantu bari gutaka tuzagaruka ku iyo nkuru neza nanone yerekeranye n'ibibazo abanyarwanda uyu munsi bafite bikomeye cyane by'inzara ku buryo batangiye no kwiyambura imyenda bagurisha twikomereza hano n'abanyekongo barigaragambije ko mu kwigaragambya kwabo bavuga bati turashaka Putin naza dukemurira ikibazo ari ibyo abantu bavuze bati Amerika ishobora no kubaho ubwo iri kuvanansi kanara bayanareba n'inyungu koko ishobora kugira nibyo navuze nti Congo kwihagararaho kwayo n'imbaraga zayo cyangwa se n'ubushake bwayo bw'abaturage mbega kwerekana ko atari ya Congo dusanzwe tuzi kuvera kera guhera 99 tukabona ko Congo ari ukuntu yahindutse Congo ishobora guhindura ntuza
uburyo bw'imibereho yayo cyangwa se abakongomani muri rusange bashobora guhindura imitegekere y'igihugu cyabo, intambara zigahagarara. Ibyo byibavuga ngo ni imitwe n'imitwe yitwaje intwaro myinshi kuvuga sanga ibaye puissance. Ni ukuvuga rero ibikongo ivuga ngo iravogerwa n'u Rwanda, ko u Rwanda se rutaromuka ngo ruvogere Uganda, ko rutaromuka se ngo rugende ruvogere Burundi ruhicare. Nubwo bavuga bati ibi ni ariko abarundi bihagararaho ni agahugu gatoya kurusha Kongo, bien que na Kongo rero izagira imbaraga, uburyo ushobora no kugira imbaraga zawe zonyine ariko ntugire imbaraga ku ruhande rumwe, ushobora kugira igice kimwe ku rwego diplomatique ukaba wagira imbaraga. Nk'urugero nk'u Burundi, leta ya nkuru nziza 2015 yari iri mu marembera yagiye kubera ko abanyaburayi abanyamerika ntibayumvaga, ariko hari ubundi buryo wenda yiyensereye ariko iragenda igira imbaraga. Abaturage bayo ntibigeze bicwa n'inzara, baragiye barahinga kubera ko batari barabujijwe guhinga, bari basanzwe bahinga muri ya nezare gifite ya agriculture yabo ya traditionnelle, hari wenda ibi bya moderne bitaraza, kuko naha mu Rwanda buriya baramutse bavuze gatoya, bavuze baturabona ko mwishinze agriculture y'abazungu guhinga mukoresheje ifumbire mva ruganda, mbere mwari musanzwe mukoresha imborera, mukoresha amase, muhanahana inka kanya mu murima wundi, muragirana ibisigati inka zihatsindagira zinahata amase, mwamaze kuba nk'abanyaburayi mu Rwanda, mwororera mu biraro, kurera mu biraro uwo ari we wese ntabishoboye. Hari umukene utazabishobora, hari umukire uzabishobora. Umukire nujya ku ntazaguha amase ku buntu, uzagenda uyagureyo. Noneho amase usanga ifumbire yabaye nkeya yikorerwaga, yikorewe ibanyu mu gihugu, ariko uzi kuyobora igihugu ukazasanga produisos uzakenera zizaturuka hanze. Nabonye ni hehe hano mu Rwanda, tuzabigaruka nabyo ku mbuga zacu zindi. Nakagero gato nshaka gutanga, aho batanze ibigori, bamara gutanga ibigori abaturage babihinga ngo bakabona birazamuka neza, ariko bigeze hejuru birapfa. Kubugiza ubu abatanze iyo mbuto bagoronome bari kuvuga ati twatanze imbuto mbiyaye musori rwose mwihanga. Mu Rwanda ninde munyarwanda guhera kera mu mateka y'u Rwanda yigeze ajya gusaba imbuto, ategeka ageza ngo leta ngo izamuzanire imbuto, ariko abanyarwanda benshi bategeze ngo bazajye ngo bazahabwe imbuto, ngo nabwo baguze ngo niba ari ibihumbi bitatu, ariko bavuze niba ari ikiro kigura ibihumbi bitatu, niba ari imbuto ingana iti igura ibihumbi bitatu, wumve iyo mbuto muzazanga. None wategereza kuzagura imbuto ariko waguze imbuto y'ibihumbi bitatu, tegereza na ya fumbire. Abari abanyaburayi bashatse bakwifata bakavuga bati ntituzanagurisha ifumbire yacu mu Rwanda, ukareba ko mutayamanika. Ibyo byose mwari mwaramenyereye guhingisha ifumbire n'ibiki, noneho mwajya mubona baravuga ngo abazungu banga abanyarwanda cyangwa se iki, bahagaritse ifumbire mvaruganda imirima yose mu Rwanda. Ureba ikirongo cyahereye kuri 2025 ukigeze niba ari ku 2007, niba ari kuranga abahinze muze gushyiraho komantere, muraza kutubwira neza ariko hari uwabimbwiye niba ari uko nk'uko bimeze, ubwo nicyo tuba tuberaniyeho hano. Ariko ibaze, bavuze bati ifumbire yacu ntabwo tuzayigurisha mu Rwanda, tuzayigurisha ahandi, nabo batera inde mbere, nabo bamererwe neza. Urumva agahuru k'impiringi kaba gahiye, ibintu byaba twaba dukubititse. Twigarukire rero hano icyo twari turi kuvuga cyane twibandagaho ni icya Kongo, ariko tunanagendera yuko ibingi byo kuvuga ngo u Rwanda rufitanye ibibazo nako si n'u Rwanda dayeri, twebwe nk'abaturage mbabwire abakongomani mukurikira kandi nshimira uburyo mudukurikira abakongomani. Hari n'abanyandikira rwose bambwira ati situasi ikibazo cyanyu turakizi rwose, mwizerwa, komera president pese mbera kuri, turabizi ko abaturage mufite ibibazo. Iyo tuvuga u Rwanda ntabwo tuba tuvuga u Rwanda nk'abanyarwanda, tuvuga abigize u Rwanda, babita ko muri abanzi b'igihugu, abo ni bande se nyine? Turabizi rero, dushimire ko mugenda mubimenya, ariko munabibwira n'abaturage banyu. Ejo tuzazabona abakongomani muhombokeye Gisenyi na Rubavu na hehe, Rubavu yehe, hose ngo mu Rwanda n'u Rwanda muza mukeneye abaturage. Ikibazo gihari mujye mwicara natwe nk'uko twicara tuvuga tuti system iriho, tuyoboje igitugu, tuyoboje igituza, iyica diplomasi ivangamira ibiki uburenganzira kiremwa muntu n'ibiki n'ibindi byose. Iyo bivugwa rero biba bivugwa n'umunyarwanda ubangamiwe uri hasi, wa munyarwanda iyo mwicaye rero umukaba mwavuga ngo u Rwanda rufitanye ibibazo na Kongo, rufitanye ibibazo na Uganda, ahubwo abategetsi bacu bafitanye ibibazo. None bikaba abanyarwanda twebwe baturage bo hasi tukaba ari victime byazambo, ntuwarya bazita ngo ni agira abinyamaswa binini ngo inzovu ebyiri ngo iyo zirwanye aho zirwaniye ibyatsi nibyo bihaba babarira.
dore umusaruro w'ibibazo biri hagati y'abategetsi b'u Rwanda n'aba Congo. Dore banyarubavu nibyo muri kubona mucuruza twenda twanyu tw'imbere kugira ngo mubone ibyo murya. Ni ukuvuga nta nubwo mubona amafaranga, habaye ya commerce ni commerce de trop, imwe bwa bucuruzi change de produit contre produit. Change de produit contre mane ntago bikibaho kubera ko ntayo mufite nyine nta mafaranga. Ni ukuvuga ngo gufata amafaranga ukayatanga ikintu. Abanyagisenyi bisubiye kure ya commerce ya kera. Iyo kumuha ikintu nawe akaguha ikindi, kumuha umwenda akaguha uturayi, kumuha icyo ufite nuko nguko. Kubera iki? Kubera ko bakuraga amafaranga deja broke. Ni ukuvuga rero ni ukwihangana. Twigarukire ku uyu mukongomani, twivuga tuti abakongomani rega ni bene wacu, si abaturanyi. Yari ateganya no kuziyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu mu matora y'umwaka w'2023. Yari minisitiri w'intebe wa Congo, we rwose arerura nk'uko Ubushinwa nako Abarusiya bahagurutse bati bakongomani icyo muzakenera kugira ngo nimuge muzadekara ko mujyanye kurwana n'u Rwanda, nimudekarara tuzagira gute, tuzamanuka tuzabatera inkunga. Uburwo rwose uyu ngo ari kuvuga ati birakwiye ko igihe kigera Amerika noneho ikadufasha, ikadufurunisa ekipoma zose, materiyeri zose, ubundi tukagira gute tukarwana n'u Rwanda. Abo baranavuga bati tugahiga umunyarwanda uri muri Congo. Abanyarwanda konte uko mbyumva hano iyo bavuga abanyarwanda nuko nyine bavuga yuko abanyarwanda ibo babateye, ntabwo ari abanyarwanda bose muri rusange. Mesherizami mujye mwidentifya neza ababagize, bitazitirirwa abanyarwanda bose. Ati tugahiga umunyarwanda wese uri ku butaka bwa Congo, wese umunyarwanda wese uri ku butaka bwa Congo wabateye. Aha ngaha rero yasabye rero iyi nkunga, ariko Congo tunibuke yuko hari n'abanyarwanda benshi cyane, ubwo benshi cyane, hari abanyarwanda benshi ku butaka bwa Congo, hari abagiye bahunze, hari abagiye barabavuga ngo bagiye babateye, hari abagize ni benshi cyane barahase bagira ahantu hose. None reka twibirebere ibi ngibi byo bita leta Adolphe Muzito yasabye rero Amerika gufasha RDC gushoza intambara ku Rwanda. Ati mudufashe rwose duhaguruke turwane. Hano rero turaza kureba ingaruka zishobora kuba koko RDC ifashijwe na Amerika koko kurwanya u Rwanda. Kandi koko se ibi bintu birashoboka cyangwa ntibishoboka? Niye probability ihari kugira ngo Amerika ibe yafasha Congo kurwanya u Rwanda? Aha ngaha rero probability bajya bakunda kuvuga kwigarukira kuri rimwe ahanini, ubundi 0.9999 ni ibingibi ndumva abamatematisiye babizi. Ni ukuvuga rero ko ibyo ngibyo abantu b'abamatematisiye babizi, niye probability ihari kugira ngo Congo koko ujye kumva ko Amerika yayifashije. Probability yose ahanini igendera ku nyungu, ababireba cyane nyine barimo baragenda nabisobanura. Burya iyo umuntu yagufashije, iyo yagufashije mu buryo ubunubu, bishatse kuvuga ko n'ibya bindi tugaruka mu muri politike, nta rukundo ni inyungu. Inyungu yabona kuri Congo zose idashobora kubona u Rwanda. Haravuga bati u Rwanda buriya rwasutenoga na Amerika cyane, rukunda cyane kubera ku Rwanda rwabashaga kuba wenda ngo ikiraro cyo kujya aho ngaho muri Congo n'ibiki. None abandi bati uyu munsi u Rwanda ntirukeneye niba Amerika, u Rwanda rwivugira. Nabonye hano n'abantu muri societe civile benshi bo muri Congo ngo niyari susi zigera kuri 60, ati Amerika muze mucukura amabuye hano muri Congo n'ibiki. Urumva rero ko ni mwaye da traction, uburyo bwo kwatira wenda ati nta kibazo gihari ko kugira ngo mugumye muduteze, ibintu meze gutya. Ikigaragara gikomeye cyane nuko uriya mugabo Blinken guturuka South Africa mu Rwanda Congo kugera mu Rwanda, hari ijambo yakuye kugira ngo agere mu Rwanda yo guhindura position. Ni ukuvuga ngo iyo aza akagera mu Rwanda akagara kuri position ebyiri z'u Rwanda, kutarikora Paul Rusesabagina kandi kutagumya kwirirwa bavuga baririmba ngo u Rwanda ngo rwateye Congo rwifashije mu Venitru, ahubwo yagira nakavuga ati dore ngiye ikinzanye cya mbere ni Rusesabagina, icya kabiri tinzanywe n'ibintu bibiri Rusesabagina n'ibibazo bya Congo mujya gushoza yakanemera, tuvuga ati mushoza y'intambara. Biriya bishatse kuvuga yuko politike ya
ya Amerika aho ihagaze yaraherekanye ati nta nubwo turi kure ya politiki y'ibyo kare akanama ku iyi raporo ivuga itaraga ikiri ibanga ntabwo turi kure yako turi hafi yako turabizi ikindi nti turi na kure ya Kongo kuvuga yuko muyiteza umutekano muke mwana yiteye nta nubwo turi na kure y'umuryango wa Paul Rusesabagina uvuga ko mwawushimutiye umubyeyi kandi natwari n'umuturage wacu urumva kuza aragaragara imbere ahicaye imbere ya Kagame amubwira ati rwose ibyo ngibyo turabihamya mu rwose mu bwitonzi nibiki ibyo ni nabyo abantu banavuga batahari umenya ariyo mpamvu yaje nijoro niba yaraje nijoro niba yaraje bimeze bite biruta wansekeje rwose ati biruta we yarari ku izamu ni dogiteri yari yiteguye igihe cyose aba yiteguye ariko abandi basinziriye mbo nuko nguko rero nta wamenya uko ibintu bigenda biza umunsi ku munsi burya ibintu bigira ibyabyo Kongo ifite uburyo ipanga ibintu byayo n'uburyo iteganya ibintu ariko reka twirebere uyu mugabo rero ukomeza avuga ati rero ati Amerika yarasaba Amerika gushoza nta gufasha Kongo kugira ngo ushoze ntambara ku Rwanda rwose mbabwiza ukuri nta ntambara twifuza n'abavuga bati tuzajya kuzirwanira iyo ngiyo tuze tubyina insinzi Kongo ubu ngubu nayo iri kwifuza yuko yaza gushoza intambara mu Rwanda inayigasubira muri Kongo yishyinira insinzi ati tujye kurasira intozi ku kiguri cyazo tubareho tuzisanga kugira ngo zidusanga haniko mu Kinyarwanda bavuga ngo zisa politike y'u Rwanda yo ijya guheraho ibintu bituruka tubasanga aho bari Kongo nayo uyu munsi iri kuvuga ati noneho tubasanga iyo baturuka urumva rero ko ibihugu byombi ubu ngubu ahangara ari inyo gusa ariko nk'abanyarwanda nyine iyo tubwiye tuti intambara ibaye mu gihugu hatazagira intore ndavuga zikaza hano zitera amahane zigira gute ntera mwendekano nyine mbabwire harakunze kunyandikira ateko mwizere kuvuga amaga ibintu bikomeye cyane uri mu Rwanda bakanabayetone nongere mbabwire ndi mu Rwanda I Kigali mu mujyi wa Kigali niho ndi mpari kuko nshikamye ku ijambo ryanjye kandi mpari kubera Imana umuntu wese aba ku isi ku butumwa ariho ku butumwa Imana yamuhaye hari n'ahaba haba ku butumwa se kibi yabahaye kuko abakora nabi nago baba bari mu butumwa bw'Imana sibyo ni ukuvuga rero n'abantu babiri hari ubutumwa ngahari ubuhari ubutumwa rero iyo burangiye hano ku isi cyakuzanye ku isi imirimo wakoze kuko ni nayo uzabazwa nugera mu ijuru cyangwa se ugeze mu kuzimu imirimo yose izakuza ntuzirwa nayibaza izabiri imbere yawe rero mu by'ukuri niba wumva uhatahatwa no kuba wakora neza ariko umugati ukagutanga imbere umeze nka yampyise yagiye gusaba umurizo mwiza Imana ikayibwira iti ese ko umurizo mbona uhagije atoya ntuhagije ikayikubita igisembe sembe cy'intama tirenga imisozi n'ugaruka kuko yaravuga ati nta mfite umurizo mwiza ati okay dore ngo urengana umusozi n'ugarukana umurizo urabu wawe ikagenda yagira ari ikihumuriza yakwihumuriza yumva byagira umusozi undi karigataho yagira iritato ibyimirizo nibigenda ikawurya yagaruka ku Mana ati murizo urihe murizo na uriye numvise okay wa uriye genda ubane nawe umuntu nuko rero nabandi muvuga muti nitwavuga kuri kubera umugati babwiza kuri ejo do burakeye ejo mu gitondo umugati wa uri kuvuga aho uri kurebera hari igihe atazaba ariho uri kubonera dore umugati ngo uyu uri hano muvuze rero umugati uri hano iyo tubazaniye ukuri tubazaniye ibyifuzo by'uko igihugu cyagenda neza dore ngo umugati uhoraho umugati utazarangira ariko umugati wose uri kwirukanka ku karenga ku muntu urengana urenganya ukarya umugati ngo nukugira ngo urenganye ndakubwiza ukuri ko uwo mugati nta uri kumwe nawo kuko isi yose ubihagurukiye kugira ngo irwanye akarengane isi yose yarwanye yahagurukiye kurwanya icarubozo isi yose yahagurukiye kugira ngo irwanye ikintu cyose na buriye mpamvu uburusiya ubona buhaguruka bukarwana hariya muri Ukraine nuko bavuga buti Amerika itazaturusha ijambo cyangwa se igashaka kuducakaza Amerika nayo rero iti bingi bigenda gutinkeneye demokarasi Amerika ifite politike nziza yaba iriya politike itari politike yo kumaska kuko uko yifuza demokarasi bikaba ariko bigenda koko kuko ari ibihugu ubona by'inshuti y'Amerika ariko ugasanga demokarasi idahari bifasha igumye ifasha kandi irebera ariko ibikora kuriya nta n'utashyigikira tuyisabe rero uko bivuga bijye biba ariko bigenda koko
ishyigikira yuko habaho succession de pouvoir mu bihugu bigiye bitandukanye hoko kandi ibyo bintu bibeho atari mu nyungu zayo ahubwo inyungu zayo izikure inyungu zayo zisangire n'abanyagihugu ba buri gihugu Amerika ntago izaza mu Rwanda ngo icuruze tubona ko ikeneye gucuruza ngo tuyangire tubona yuko ikeneye gushora imari ngo tuyangire tubona ko dukeneye inkunga yayo nayo hari inkunga ari cyo twayimarira ngo byo ngibyo byange ibyo ngibyo ariko ibintu by'intambara ntago biba ari byiza nibyo rero turi kwibwira abantu bantu bahano tutarajya kuba ibintu by'uno mugabo Adolphe hari abantu bari muri system bavuka akaba yicaye ati nicaye mu mwanya ndabivuga kubera ko izo kanzi zari umuntu wigeze kuyinganirizaho ati siko mfite ati mfite credit irenze ati urabona rero ruzumubatse buriya ati rwantwaye amafaranga menshi cyane ati muhenderere buriya banyirukanye iriya nzu nshobora kuyibura kubera iki kuko amafaranga nyishyura aturuka mu kazi mba ndi gukora ati niyo mpamvu usanga abantu tugenda nk'abagendera ku maji reka mbabwize ukuri iyo nzu ushobora kurangiza kuyubaka ushobora kurangiza kuyubaka kubera ko wayubatse abandi bari kurengana urebera karengana ndetse unanarenganya ukabona imana irajizanye umushyitsi igize gutya ngo ukabona ya nzu iraguye ndetse ukabona narimo wenda ugasanga nawe ugerangizanye nayo inzu nziza rero yubatse niyo wubatse buryo icyo wubakiye kuri nta karengane aho waba uri hose rero niba ugira ubwoba ngo keredi ngo batazagira gute hagarikira aho ngaho uvuga ukuri nuvuga ukuri hari igihe mu bantu bavuze ukuri bazaza mu bihe bizaza bati dore navuze ukuri bangurishiriza inzu kubera ko nari ndi mwe ibiniba nanyirukana ku kazi uruzi bahakwirukanyeho wavuze ukuri ko tukareka ko nibyo byose igihe kizagira amateka bikwishyurira umere neza aho kugira ngo uzabe imbohe y'igihe kirekire ubuso yubona hari igihe umuntu atekereza watse nka kredi ya miliyoni 10 na zingahe uzishyura ubwo ubaye imbohe y'imyaka n'imyaniko simbabuza kwaka kredi ariko icyo mbabuza ni ukugira gute nuko utaba imbohe yayo ngo umuntu awe yagukangisha ngo naguhaye kredi nta guhabwa kredi nawe uhabwa kredi n'akazi uri gukora kandi ukora igihugu keretse niba aho kazi uri gukora kerekeranye no kurenganya abantu wenda hari abarenganya ariko wise akazi ariko ko sinkwabona akazi hari abatarenganya byo kamema ariko akavuga ati sinavuga ukuri kugira ngo nakaveho uwo nguwo kuko wakagombye kureba uti ibi bintu koko ndicaye wenda ndi kwigisha abana ariko ndi kugira gute ariko kanareba ese icyo ubigisha ni igihe kikiri kugendera se mu rukundo rwawe mu mahoro ufite kuraje yo kwigisha cyangwa uri kwigisha abana bakarangiza batazi gusoma no kwandika mwizerwa navuga nti imyigire ya hano wapi nta kigenda n'iki abana bariga bakarangiza gusoma no kwandika batabizi aho ngo ukaba wavuga uti uyu muntu ni njye ari gufocusinga kandi ni njye ari kuvuga twikomereze rero no mugabo rero ati ati rwose Adolphe Muzito Muzito wahoze ari minisitiri w'intebe wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo hakurya hariya y'amazi yasabye Leta Zunze Ubumwe za Amerika gufasha igihugu cye gushoza intambara ku Rwanda no guhiga abo yita abanyarwanda bari ku butaka bwacyo Muzito yabaye minisitiri w'intebe wa Congo Kinshasa hagati ya 2008 na 2012 minisitiri w'intebe ku butegetsi bwawe bita Joseph Kabila Kabange uyu mugabo usanzwe akuriye ishyaka Nouvelle Era numwe mubaziyamamariza kuyobora Repubulika ya Demokarasi ya Congo Kinshasa mu matora ateganyijwe mu mwaka utaha w'ibihumbi 2023 mu kiganiro yagiranye rero na radio yitwa mpuzamahanga bita LF yavuze ko nk'abanyekongo bifuza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabafasha gushoza intambara ku Rwanda yasubizaga umunyamakuru Christophe Boisvier wari umubajije niba yaranyuzwe n'amagambo ya Anthony Blinken uheruka gutangaza ko nka Amerika iriho gutangaza ko nka Amerika nka Amerika bahangayikijwe cyane n'icyo yise amakuru yizewe yerekana ko ingabo z'u Rwanda ziho ubufasha inyeshyamba za M23 akavuga ati rero reka mbabwire buriya ni nko mu bitekerezo bye ati niba igihugu gishobora gutera Amerika mugahita mugisanga iwanyu mukakivuna kandi mukamubona ko u Rwanda rwaduteye ni kubera iki
mutaduha ramforo ngo tugire gute natwe twivuna u Rwanda niba baraduteye kubera iki mutadufasha natwe ngo tubatere noneho niyo mu byiyumviro ese iyo ramforo ari gushaka ni iyihe Blinken rero heruka mu Rwanda mu ruzinduko rw'iminsi ibiri yabitangarije ikinshasa ubwo yagiranaga ikiganiro n'itangazamakuru cyakurikiye ibiganiro aheruka kugirana na Perezida Félicien Antoine Tshisekedi Bwana Muzito yavuze ko kuba Blinken yaramaganye u Rwanda akanavuga ko rushobora gufatirwa ibihano bidahagije ko ahubwo igihugu cye gikwiye gufasha RDC gushoza intambara ku Rwanda Ibyo ni igitekerezo cye ati kuba yaramaganye u Rwanda akavuga ko rushobora gufatira icyo gihugu ibihano byo ku rwego mpuzamahanga ntibyigeze binyura kuko twe icyo dushaka ndetse tunategereje ari uko Amerika ifasha twe Abanyekongo gushoza intambara mu rwego rwo guhiga Abanyarwanda mu gihugu cyacu gushoza intambara ku Rwanda mu rwego rwo guhiga Abanyarwanda ku gihugu cyacu ni ukuvuga ati kugira ngo tuzabashe gutsinda iyo mitwe yose yitwaje intwaro gutsindiyo Rwanda nuko tugomba kurushoza intambara vunda abanyarwanda bari mu gihugu cyabo bashoza intambara nyine bakagira gute bakabari gota bakabata muri yombi Muzito rero by'umwihariko yasabye guverinoma ya Kinshasa na Perezida Tshisekedi kwitegura intambara yasabye guverinoma ya Congo Kinshasa kwitegura intambara yavuze ko nk'abanyekongo bakwiye kwerekana ko bafite ingufu binyuze mu guha intwaro n'ibindi bikoresho nkenerwa ingabo za kiriya gihugu ashimangira ko Congo ifite ubushobozi bwose bwo gutsinda u Rwanda mu gihe yaba ifite intwaro zihagije Muzito yasabye Amerika gufasha igihugu cye gushoza intambara ku Rwanda mu gihe Blinken yatanze inama y'inzira y'ibiganiro nk'inzira ishoboka yo gukemura ikibazo cy'umwuka mubi umaze igihe hagati ibihugu byombi. Aha rero ikinyamakuru bwiza ndabona aricyo cyari cyasohoye ino nkuru hano mu Rwanda ariko cyitiriye kuri RFI Radio France Internationale. Nuko rero niko nduzi hano bari kubivuga bati rwose ati rwose ndababwiza ukuri yuko ibi bintu atari byo aho twahereye ni nabyo uriya Christophe Rutundura yavugaga ati nta kintu tutakoze kugira ngo nyine turebe uburyo ibintu byaca mu mucyo kugira ngo turebe uburyo ibintu byagenda neza ariko nta kintu tutakoze ariko byaranze kwaje muri kibaje muri kimya ya wani kimya kibiki ibintu nk'ibyo babarondura nk'abakongomani atari ku twaragerageje ari ku Rwanda reka da ti icyo twakoze byose binjira muri Congo bakora ibiki barahiga FDLR barahiga abandi barwanyu ba FLN n'ibiki n'iki Monesco ihari bakajya banacamo tukohereza ari ku Rwanda twatangajwe no kubona rutugabaho igitero kandi twafatikanyaga mu ibyo bikorwa bihigaho ngaho niwe abana abanyekongo nyine nibyo bintu bisanga bari kuvuga ati twabaye tone ngira ngo na Tshisekedi kijya ku butegetsi muza akazina bari baramuhaye abantu b'abanyarwanda kerekana kati ntibyateye kabiri kuko niba ari byo bavugaga bigize hari agasirino bari baramuhaye kagendanye n'ibyo ngibyo none rero hano turabona umugwe w'umunyarutsi w'amazamirwanye n'amahanga hano rero hari akantu gato nduzi gasohotse aha ngaha turi kugana ku musozi w'ikiganiro ariko twari twerekanye uburyo hano mu ntuza mu kiganiro hano bigendanye n'ibi ngibi umunyekongo ari kuvuga kandi yihanukiriye cyane ati byanze bikunze ibintu byagombye kugenda gutya byagwiriye kujya mu mujyi nguyu kugendera kw'izi ngingo ariko ubona ko ese bizagenda bite amaherezo Congo izafasha u Rwanda ko Amerika izafasha u Rwanda akakaneka mbe ngashyize entre parenthese ndaje gato ariko reka mbanze ndebera na kanundo muruzi hano basohoye
imvugo umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika USA ushinzwe ububanyi n'amahanga Anthony Blinken yakoresheje akimara gusura urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ikomeje kurikoroza ku mbuga nkoranyambaga nyuma y'aho benshi barakajwe n'uko yakoze ibishoboka byose akirinda kuvuga Jenoside yakorewe Abatutsi. Bamwe bavuze ko ibyo bitabatunguye kuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika aricyo gihugu mu bikomeye ku isi kitaremeza gukoresha imvugo Jenoside yakorewe Abatutsi nk'inyito yemejwe n'umuryango w'abibumbye hagamijwe gukumira n'uko. Hano rero niho herekana ubuhangange bw'igihugu njya mbirwa mbabwira. Nibyo njya mbabwira, niho nicyo cyerekana ubuhangange bw'igihugu. Nk'uyu nguyu ari umunyarwanda uvuze ibi ngibi, bahita bamwirukana, bahita bamufunga bakamujyana muri gereza bakamukubita mu bunyururu. Iki ibi bintu tuzabigarukaho neza, turaza kubigarukaho neza kuri iki kintu kuri Ganza Shekina, turakoraho ikiganiro turaza kugishyiraho muzagisangaho. Mujyeho mukore mukurikira ibiriho bindi. Noneho rero ibingibi ngira ngo Ubufaransa n'u Rwanda rwagiye bunabiparitse rugashinza n'Abafaransa bati mukongeza inyengabitekerezo n'ibiki n'ibiki. Ariko urebe nibyo bavuga ati Amerika u Rwanda kubera u Rwanda Amerika iragenda igafata u Rwanda nk'akana kayo. Ibingibi rwose kujya hariya byonyine kujya ku rwibutso akavuga ariko ntiyerekane ko akagume muri ya pozisiyo ya Amerika babone ni pozisiyo ipfobya ambitse akanabivuga no ku rwibutso bihita byerekana ntuza njye nabyibukerekana ko ari nka faiblesse y'u Rwanda imbere ya pozisiyo ya Amerika. Tubyemere gutyo ko ari faiblesse yayo kuko itayitinya cyangwa se idafite faiblesse ntabwo yareba umuntu ukora nka biriya hazagira undi uzagenda abikore cyangwa ikindi gihugu yabisuzuguye. N'ambasade hano umenya hari bararabayisenye ya igiye. Si byo se. Biriya rero mu by'ukuri bihita bikwerekana bati no kugurutana ariko abagabo cyangwa se niki. Ubwo turaza kubireba neza. Hano rero rugaruka tureka tubiga ariko buriya ibintu yifuza iyo ibona bishoboka ngo Congo n'u Rwanda ngo nibijye mu mishyikirano y'amahoro kandi buri wese areke gufasha inyeshyamba zirwanya undi. Hano ndi kusoma igitekerezo cy'umuntu hano ndakubona rekanyura mu igitekerezo gatoya ubundi tugane ku musozo. Igitekerezo ndi kubona hano. Warabona ko kuri we ibyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zisaba ntibishoboka. Uyu muntu ndabona ashaka kugenda mu gitekerezo cyano cy'uri Adolf Freya wari minisitiri w'intebe wa Congo. Kuko aravuga ati dukwiriye gushoza intambara ku Rwanda we ntiyemera yuko ibyo by'ibiganiro byo kuganira bishoboka. Noneho uyu waravuga ngo Congo n'u Rwanda ngo nibijye mu mishyikirano y'amahoro kandi buri wese areke gufasha inyeshyamba zirwanya undi. Uyu arakomeza avuga ngo koko se birashoboka ko Congo n'u Rwanda byumvikana? Ibi ntibishoboka habe namba. Ese kuki Amerika yo yumva bishoboka? Ibiterwa n'iki? Aha ni igitekerezo ari gutanga kuri Amerika yifuza kubana n'ibi bihugu byombi kuko iramutse ishyikiranye ishyigikiye u Rwanda na gato nka kera Rusiya yahita irara ikinshasa bityo kubera ubukungu bwa Congo Amerika yahise ihindura agakino igaragaza cyane ko ishyigikiye Congo ariko kubera inyungu zindi ifite ku Rwanda ntishake kuruvamo narwo. Urumva ko Amerika irashaka irasa naho ihagara hagati ati mwese muri abana banjye hano ndahabona inyungu na hano hari ntuza ndi kuhabona ese mwakumvikanye ubona ko bumvikanye aribwo byagira Amerika ngira nayo rero mbona ifite nayo inzira ebyiri gushyigikira u Rwanda cyangwa se gushyigikira Congo. Nanone gusa ibintu bibanye mu mahoro byo byaba ari byiza cyane kuko Rusiya igiye hari ikavuga iti dufashije ko dufashije Congo kugira ngo irwane n'abanzi bayo Amerika irishobora kuvuga iti reka mpagarare mu Rwanda yenda zigire gute ugasanga u Rwanda n'agahugu gato yatubaye umuyonga aho muri Ukraine n'ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko reka twikomereze iki gitekerezo cy'umuntu none u Rwanda Amerika iruta irufata nk'ihwa ryayo cya gihugu ijombesha umuntu utari kumva neza ikigomba gukorwa iryo wa urijomba cyane ni Congo. Mbese ishaka ko Congo ihora ipfukamye imbere yayo nuko yaba yanze iti ndahamagara ihwa ryanje ndikujombeje
ikiri kugorana nuko ihwa ryayo risigaye rijya kujombana nta muntu uritumye ryo gusa rikijyana. Nibyo u Rwanda rukora kuko rutera Congo ntawe urutumyeyo. Nubwo ibintu bimeze gutyo, muri iki gihe Amerika irifuza amahoro mu karere kugira ngo yizere ko Rusiya itazahakandagira. Niyo mpamvu ishaka ko igihugu ifata nk'ihwa cy'u Rwanda cyumvikana na mugenzi wacyo wa Congo. Uyu ni we ari kuvuga ati dore strategy ya Amerika. Ariko se wakumvikana ute n'ihwa riri mu kirenge cyawe batari nogoyemo? U Rwanda kubera kumenyera kungukira mu ntambara rwo rurumva akaduruvayo kagumaho kubera ko ako kaduruvayo kadahari muri iki gihe rwo rwahomba cyane ku buryo no kwitura hasi rugahirima byashoboka. Ese u Rwanda ruzabigenza gute? Reka turebe niba hari umuntu afite. Reka turebe uno muntu kuri watanze igitekerezo ahangaha. Ese Amerika izemera u Rwanda rukomeze rutere intambara mu karere? Nihaguma intambara se Amerika izacukura ite? Kuko ntabwo bakora proje z'imyaka 10 cyangwa irenga bifashishije amabuye ava ahantu hari intambara, kuko byaba bigasandara. Nuko za gahunda zigahomba. Ese u Rwanda rwumva neza icyo kibazo? Ahase haba ariyo mpamvu abanyekongo ngo nka societe civile kugira ari na politiki ya Congo kugira ngo Congo banemere Amerika ko bati rwose mudufashije mudushyigikiye ibi bintu byagenda neza. Urabona ko bagonyemo na societe civile ikababwira ati rwose muzane societe zanyu zicukura amabuye hano muri Congo kugira berekane ko n'abaturage babashyigikiye. Urabona iki kintu none u Rwanda rwo ruhagarara hehe? Reka dukomeze twumve iki gitekerezo cy'uno muntu. Ese Amerika yumva amahoro yashoboka mu karere ikibazo cy'abanyarwanda kidakemutse? Icyo nako nakabazo. Ese Congo koko Congo izongera kwitesha FDL niba koko bakorana? Nacyo ni ikibazo ari kwibaza. Niba ari uko bimeze amahoro Amerika yifuza arambye u Rwanda ruzayatanga. Ese rwumva neza ko nirutayatanga bazaruca umutwe cyangwa ntirubyumva? Ese ngo rwumva neza ko nirutayatanga bazaruca umutwe cyangwa ntirubyumva? Rwayatanga rute se rwungukira mu ntambara? Niko uyu ngo yari kuvuga. Ese buriya u Rwanda ntirwikanga ko Amerika yaba iri kurugambanira ngo baruhirike burundu kubera proje zikeneye amahoro arambye ziri ku meza? Ruraryama rugasinzira, nirutumvikana ngo ruzi gukaraga icumu ruraririraye. Igihe cyo gukaraga icumu mu ntambara zarwana mu baturanyi cyararangiye, ubu hariho ikibazo cya Rusiya nguko ku butegetsi buzaza. Niba u Rwanda rutabashije kumvikanisha abanyarwanda bose, ndaruburiye ko uko byagenda kose ejo hazaza harwo ko nge ntaho mbona. Ni ibintu byoroshye kubyumva, bivuze ko Amerika niyifuza stability mu karere kugira ngo icukure igihe kire cy'amahoro u Rwanda bizaba ngombwa ko barugira igitambo. Ibi birumvikana cyane, wasanga n'ibyemezo byarafashwe. Gukomeza gushora intambara ni ukwihutisha ihananuka rya FPR. Rero ibintu ni bibiri: u Rwanda kugarura amahoro cyangwa gusimbuza ingoma. Hano rero ni umugabo bita, ndabona ninde bamwita ngo ari Simo Pierre Gahamanya, yita Simo Pierre Gahamanya kuri Facebook. Sinzi uwariwe neza, ariko ni ibitekerezo by'abantu baba bari kugaragaza kuri Facebook nk'abanyarwanda mbona banditse Ikinyarwanda. Aha ni ku mbuga nkoranyambaga n'ubundi birahari hirya no hino. Nibyo rero bira bintu twari turimo turi kuvuga tutese urabona ko nk'uko ishobora kuza uyu munsi ti twose natwe amabuye dore ngariya mujyane mucukure kugira ngo amahoro aboneke, amahoro agombe kuboneka. Ibi ni ibitekerezo by'abantu, buri wese afite igitekerezo cye, n'undi afite igitekerezo cye, ariko ngiye igitekerezo mpagazeho kugeza igisaha u Rwanda koko abanyarwanda bose ku isi hose twumvikanye kandi tukabana neza mu mahoro.
rwa rwitwazo rwagenda rubura rubura ruti abanyarwanda baba bateze ikibazo kwa kwikangana dushake demokarasi wacu nituyibone iwacu tuzabona amahoro iwacu tubone n'amahoro mu baturanye none nitigeze yose tuzaba twicaye tuvuge nk'ubutegetsi bwahinduka mu Rwanda igihe atari FPR hariho ubutegetsi niba tuvuga tuti twebwe tuzakora diplomasi neza tubanisha ibihugu neza nuvuga ko izo ntambara zitazabaho icyo kintu kibaho cyuko ubutegetsi bugenda buhindagurikana umunsi ku munsi ibintu byarushaho kuba neza kandi bikazagenda neza muri ubu n'igihe kizaza reka rero twiganire ku musozo tubashimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu uburyo mwakoze subscribe like ndetse na share ku biganiro byacu tugenda ducisha ku mbuga zacu zose tubashimira kandi uburyo mudukunda kandi muduhora hafi dutegura tunategurana uwiteka bahire rero ikiganiro nakagaruka ni mwizere wa Silva president PC mbera kure ikigali mu Rwanda ciao.